Ah, urakuze, urakura. None se kutari gukura se nari amakariso wajyanye mu kwezi? Byose birakureba. Ah, yayakura, mwayakura. Nyabiraho n'ibingibi byananiye munyakuri. Aha, ugende utabura uko magana. Genda, ubundi se wari uje gukora iki? Ye kumenya ibyawe umwigishwa gusa niba nziza. Yewe, mwiriwe, bariyo mwakabyara, mwiriwe abana. Ah, uri ni wowe komera mutima. Oh my God. Bari bumwe mu Umaze kuzamo fresh umunsi kabisa. Mu nzu harimo abantu wasa mana yanjye, ntukana n'ibikorwa nabyo ni ukugendesha, wasanga cyazanyemo chérie wanyu bamugire bamusohoke ninjire, ubona ni mu rugo bwa papa nayo iriya mugane vasha musohoke. Chérie, maze igihe naza gusura batuganiriyeho kandi ni ukuri. Byiza. Iwanyu ndabona hasa neza iwanyu. Neri, nkeneye kugura aya masube, dore ngaya ahangaha, ayandi ngariya ku izi sazi ziri muri uru rugo ntabwo zishaka. Nkeneye izi zawe, dore aho nahereye witegereza. Se mama we wazireka kunsejya? Urangerera amasube hano ku muryango. Neri, ubu gufata imyenda akayinyabagiza ntanayigure, igeze imaze mu muryango, izayigure hano mu buriri bwe, ntabwo azi gufura amayigure, akomeza gusenge. Nzashaka inkoni wigeze kuko nkubwira uruhu. Nose we ntabwo wakwitonda, wenda ukabivuga abashyitsi bagiye. Ibyo by'abashyitsi si byo ndimo. Ugomba kugira isuku. Abashyitsi ugasanga isuku iri mu rugo. Utazi gusurana amahisi, ubundi uzabamara. Abashyitsi nta bashyitsi bawe nyine. Mama, nawe uramukoze pe. Ibyo numvise nibyo cyangwa? Uramukoze, ariko nabwo nibyo, umuntu atagira isuku, mama yo ngaho mu bihanga byemeje ejo bundi aya mayo kirahari sugura. Chérie. Ko uramukoze pe. Araza akayinyabagiza. Wita na basishira bakamaze akagenda. Oya, nta byashe niba ataramenya gukura amakariso, nta nubwo akeneye gukundana. Ariko nawe Aze yiga isuku. Nawe uri si mama, uri si pe. Oya, nibyo, kare kare kare, banzi benshi azanire bariya bantu batabanje kugura. Abantu unkoreye birahindutse, nabuze mubwira akantu kakayenje uyu munsi ngabi manza mumve ngo nimubwire inkuru mufite, ubona nawe mufite inkuru batata nta n'umwe. Kandi se noneho ni iyihe? Uretse gato maze ndimo nabyo hano. Hima. Hima. Mwigi. Twirinda. Iki hari inkuru yose. Ngaho rero mbwira. Mwe abona kira kangahe? Gafata. Ngaho mbwira. Rero kamubwire, wowe ntabwo uzi tuzabera hano ntore rusange, manza ugire gutya kwambere kuri data tuzabere hano ni akasitamuti. Ni ikihe nyine? Mbwira. Uruzi ngo nadi, uruzi ngo nera, urumva azane chérie we bajye mu nzu bagane, naza maze mwankingurira, mwahise nkinjira mu nzu, bareka da, ngo nazanye chérie wanjye, ngo nta mpamvu yo kwinjira mu nzu, ngo ngubu ngo ni ku mahanga nicyaza ndabihorera. Yego. Aha noneho mama hariya yaragamye mu cyumba, noneho baba barasohotse, noneho batoze. Ntabwo nakazi. Basohotse, urumva mama basohoka, Neyira ari amakariso wahunikiye hari ahantu, Neyira mwene ahunikiye hari ahantu, hari amafoto ngenda yarambiwe, nashobora yumva. Mama se. Mama nawe yakabije. Na chéri we yumva. None chéri wakagiye. Oya, nkunkorera ahantu. Ariko reka ntuze neyira bamubwire. Kumva, nanjye njya kugenda nabimubwiye chéri we ataraza. Arambwira ngo Yabuze amazi? Yaciye amazi. Ngo reka kunsakuriza, ngo nimba ubishaka ubikora. Ndigendera. Ubwo nyine mama yabonye bimurambiye, ahita araza kuntera. Ibintu yanyweye. Akira. Ibintu yanyweye cyangwa Yamukoze ariko. Ntabwo arimo aramushaka kunsaba kanjye nyine izo nkuru nari ngufitiye mwana, izo nkuru. Kosa nawe uri inturi.